Nde? Yitwa nde umwe? Wabitubwira, yitwa nde? Tubwira umuntu wiyahuye. Ceceka, ntabwo naje kuburana nawe. Byiza. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? None se kuri mushya muri karitsiye bimeze gute? Ubwo nyine ndi mushya, ariko nshamiye n'icyerekera, ariko ndi kubona ameze nk'uwayobye. We nose wo ku manywa hari umuntu ujya uyoba? Oya, ndishyitse bwa mbere, ashobora kuba wayoba. Ariko njyewe narebye pe, ntanakwikundiye. Ushobora guhura Nunkunda nanjye ndahita n'amabandi agafata nkunda. bafite nk'urusuti, Ntabwo bafite ukunda nangwa pe. igiti bakakigucumita mu nda. Pe nyine nagukundiye ukuntu uri, ukuntu umeze, mbega muri make njye nakwikundiye. Ariko abakobwa b'iki gihe mwabaye iki? Ubu uri kubona kuba duhuye bwa mbere, sinkuzi nawe ntunzi ngo wankunze. Ah, nta n'urusoni. Ariko Ubu urarebye ubona ndi umukobwa mubi ku buryo uvuga ngo ntabwo wankunda. Reka. Ariko Utagira kuki isoni. utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Amabici, reka reka, si ukugira. Ahubwo wowe ni ikigoryi ubuzima utashobora no gutera. Mana yanjye, Uriho. Abakobwa. Ubwo se uri kujya banza uhagarare aho mwanya, jya uba umuntu w'umugabo, jya uganira kuba umuntu w'imbwa gutya. Abakobwa b'ubu Bakareba iwanyu. Rebera pe. bagahenesha. Ubuse ariko ibigoryi ibi nabyo bisigaye bibaho pe. Umuntu nk'uyu nguyu ubura kuvugisha umuntu umukobwa nkanjye ngo akajya akagenda aririmba ngo abakobwa babona, ariko Ubu ni abasazi, babona abahungu bagahenesha. Bamubwire ngo none se ibyo ni turi kuririmba? Kubera iki bagukubise se nangwa bayiki? Ni ese navuga inyana y'imbwa, navuga indaya, navuga iki? Kubera iki bagukubise se nangwa bayiki? Nzi abakobwa babiri batangira bambaza, kandi njyewe nabwizeye ko ntazashaka. Ibintu by'abagore njyewe sinjya mbijyamo, reka reka. Ese abo bakobwa se muhuriye? Abakobwa duhuriye hano hepfo gutya mu ikorosi. Ese kuba utazashaka nibyo bivuga ko ugenda utuka abakobwa bakaritsiye uko biboneye? Abakobwa b'iki gihe ntabwo naba njyewe nkivugana nabo. Ushobora kuvugana ubu abakobwa nk'ubu ngo reka nkwereke umukobwa wenda, abo bakobwa turi mu kigero kimwe. Umva rero nkubwire Bamubwira iki? musozi, sibyo? Batamubwiye. Umva nkubwire, urabizi neza ko naje nyine ubona uri umuntu uri capu.